on envoyait par semaine, je vous dis. Par semaine, on envoyait 50. À la fois, ils partaient pendant la nuit, ils arrivaient au Rwanda pendant la nuit. Lorsque les gens ont été nombreux à l'intérieur du pays, les nouvelles forces du pays l'ont remarqué, eh bien, les combats ont commencé à être intenses. Nyuma yo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994, ingabo za RPA Inkotanyi zahindutse igisirikare cy'igihugu ku izina rya RPA Ntabwo zatuje, ahubwo zahise zambarira urundi rugamba rwo kurwanya ibitero by'imitwe y'abajenoside yashingiwe mu Burasirazuba bwa Congo, igirango ize guhungabanya umutekano w'u Rwanda mu ngengabitekerezo ihambaye ya Jenoside yo kongera kugarura mu Rwanda ubutegetsi bushingiye ku macakubiri, kwironda karere n'ironda bwoko. Bashakaga noneho kugaruka gusoza umugambi wa Jenoside wo kumaraho Abatutsi bari barateshejwe n'Inkotanyi batarangije. Mu bice bibiri byihariye by'ibiganiro, tugiye kuvuga ku ntambara y'abacengezi yaregamije gushyira ibyo mu bikorwa. Tugiye kuvuga uburyo intambara yateguwe kandi tugiye kureba uburyo yashyizwe mu bikorwa. Mu ngero zimwe na zimwe mateka yasigaranye ku byiswe intambara y'abacengezi. Ubushize twagarutse byihariye ku ruhare rwa Madamu Agatha KANZIGA HABYARIMANA mu by'intambara, ariko noneho tugiye kurebera hamwe muri rusange uburyo intambara y'abacengezi yateguwe n'uko yashyizwe mu bikorwa. Ces groupes persistent. Leurs intentions n'ont pas changé. Ils sont armés et veulent utiliser leurs armes. Nous sommes déterminés à les combattre. Notre rôle est de débarrasser le pays de ces groupes qui ont probablement commis le génocide et qui continuent à faire la même chose. Iyi ni Intsinzi Tv. Uwabateguriye iki kiganiro ni Bizimana Christian, naho njye kukibagezaho nitwa Eric SAFARI. Mbahaye Ikaze. Ariko sha, uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubu maze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite internet? Nimusure Intsinzi Tv, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Intsinzi Tv, isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha. Tariki ya 17 z'ukwezi kwa 7 umwaka w'1994. Niwo munsi wa nyuma guverinoma y'abatabazi abahoze ari ingabo za FARC, interahamwe n'impuzamugambi ndetse n'abaturage 1,000,000 bambutse bwa nyuma imipaka yahuzaga u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo icyo gihe yitwaga Zaire, ku mipaka ya Gisenyi na Cyangugu abantu bari uruvunganzoka. Andrew Wells abigaruka mu gitabo cye Step in Blood yavuze ko kuva tariki ya 14 z'ukwezi kwa 7 mu mwaka w'1994 ubwo ingabo za RPA Inkotanyi zendaga kwigarurira umujyi wa Ruhengeri, abantu benshi n'imodoka nyinshi aribwo bawe benshi mu muhanda werekeza ku Gisenyi, maze rero tariki ya 17 nyuma yaho Jacques Mbanda nibwo yumvikanye n'ingabo za Congo, maze ku mabwiriza ya Marshal Mobutu Sese Seko abajenosideri bari bamaze gutsemba Abatutsi bahita bahungira muri Congo. Nk'uko twabigarutseho mu biganiro byacu byashize, aho twavuze ku buryo leta y'abatabazi yahunganye amafaranga menshi mu isahura ry'igihugu rihambaye rimwe mu yabayeho mu mateka y'isi, kuko bahunganye amadolari agera kuri miliyoni 150 n'udashyizeho y'abaministiri, abasirikare bakuru n'abandi bari bakomeye bahunganye ndetse n'andi ku giti cyabo bari bafite. Ayo yose rero ngo ngiye bari bagiye guhabwa na leta z'Ubufaransa, zere n'ibindi bihugu byari inshuti ya Habyarimana, ukongeraho bari bagiye gukusanya mu baherwe bari bahunze, bari barangajwe imbere na Felicien Kabuga ndetse n'ayo yaragiye guturuka mu baturage mu ikusanya rihamba ryo gushaka amafaranga ashyigikira intambara. Guverinoma yo mu buhungiro ariyo we na Perezida Theodore Sindikubwabo ndetse na Minisitiri w'Intebe Jacques Mbanda yakomeje ibikorwa bikomeye byo kuyobora, ariko yari ifite intego imwe yonyine ariyo kongera kugarura intambara ku Rwanda, ndetse bakabikora bihishe mu mutaka wo kurengera impunzi z'abaturage bari barafashwe bugwate, kuko batekerezaga ko kuba abaturage bari iruhande rwabo byari gutuma babasha kumvisha umuryango w'abibumbye ko bafite impamvu barwanira. Ikindi iyi guverinoma y'abajenosideri yari iri mu buhungiro kuko ari izi neza ko gutunga igisirikare no kukirema bisaba ubushobozi buhambaye. Abahise babireba neza maze bahitamo ko barema igisirikare mu nkambi, ku buryo ibyo kurya n'ibindi byangombwa byose byatangwaga n'imiryango mpuzamahanga byari kubafasha mu kurema igisirikare cyose. Umwe mu bayobozi b'umuryango w'abaganga batagira umupaka Medecins Sans Frontières ku itariki 27 z'ukwezi kwa 7 mu mwaka w'1994 mu mujinya mwinshi n'uburakari yabwiye televiziyo y'Abafaransa ati guverinoma y'Abahutu yatakaje intambara ariko ikomeje kugenzura abaturage ndetse n'ibijyanye n'ubukungu biciye mu nkunga zitangwa n'umuryango mpuzamahanga ngo zifashe abantu.
Uyu muyobozi muri Medecins Sans Frontières yakomeje agira ati inzego za politiki n'iza gisirikare z'abahutu nizo zigenzura itangwa ry'ibyo kurya mu nkambi. Ati iyi ni leta ifite ubukungu n'abaturage ariko nta gihugu ifite. Nuko ibintu byari byifashe mu nkambi nyuma y'iminsi 10 gusa impunzi zigeze muri Zaire. Abo bategetse bakoze Jenoside mu Rwanda bageze mu nkambi nibo bafashe ibintu byose barabigenzura n'abaturage bafashe bugwate ntibari bitaye ku mibereho yabo kuko babaga nk'ibikoresho byo kuzabageza ku ntsinzi yabo yo kurangiza igisubizo cya nyuma bari barageneye Abatutsi aricyo cya Jenoside. Ku buryo nk'ubwo kubera kuba benshi mu nkambi ndetse n'umwanda uhambaye byatumye mu nkambi hatera icyorezo gihambaye cya korera. Ibyo rero ntacyo byari bivuze kuba Jenosideri kuba abaturage barimo bicwa n'icyorezo nk'icyo ngicyo ahubwo bo bakomeje gutegura intambara. Umunyamakuru wa BBC agaruka kuri iki cyorezo cya korera yagaragaje ko nyuma y'amezi ane gusa barenga miliyoni bari barembye abandi barishwe na korera kandi ubwo niko Jenosideri bari bararahiriye kwica buri wese wageragezaga gusubira mu Rwanda. Kuko gusubira mu Rwanda kw'aba baturage bari barafashwe bugwate byavugaga ko imishinga y'abajenosideri yo kugarura intambara mu Rwanda ari kubiguye mu mazi ipfuye burundu. Uwo munyamakuru wa BBC yagaragaje ko mu nkamba bari baramaze Abatutsi mu Rwanda barimo bicwa ari wese wari ufite igitekerezo cyo kugaruka mu Rwanda ndetse habe no kubiganiraho kuko ibyo byatumaga ubura ubuzima bakwita umugambanyi bwari ubutegetsi bw'iterabwoba kuri aba baturage bari barazanywe babeshyika ko bahungishijwe inkotanyi zari kubica mu buryo bworoshye bari muri guverinoma y'abajenosideri ndetse n'akazu babonaga inkambi nk'ibirindiro byiza byo guteguramo intambara ku Rwanda ndetse bafataga abaturage b'abahutu bari barahunganye nk'urwitwazo rwo kujya muri iyo ntambara. Abo baturage baba babishaka cyangwa se batabishaka niyo mpamvu rero iterabwoba ryose nk'uko narigarutse ryakorerwaga abo baturage kugira ngo bagumare ingwate z'abajenosideri kuko ibyo kurya byatangwaga n'abahoze ari abategetsi muri guverinoma y'abatabazi bafatanyije n'intera hamwe n'abahoze ari abasirikare ku buryo batashakaga wese atabonaga ibyo kurya ku buryo banabigurishaga ku baturage ku nyungu ziri hejuru. Rwose abo baturage bari bagowe abana batoya batangiye kugira imibereho mibi. Abajenosideri bamaze Abatutsi mu Rwanda barimo bicisha abaturage inzara abana barimo bashiramo umwuka bumva abaturage babeshywe bakajyanwa muri Congo bazi ko bahunze inkotanyi bari bagezaho umwanzi ashaka kuko barimo babibona neza ko bafashe icyemezo mu kwibeshya kwinshi cyo gukurikira abajenosideri bababishya. Buri wese wari ubizi neza ko nta maraso y'umututsi ari ku biganza bye yitangiye kugira igitekerezo kimwe cyonyine ariko cyo gusubira mu Rwanda harimo havugwa imibereho myiza n'umutekano biruta ibyaraho mu nkambi. Hejuru yo gufata abaturage gutyo none habari abategetsi muri guverinoma y'abatabazi yemerewe na leta yazere gutangira kurema igisirikare bikorewe mu nkambi mu birometero bikeya cyane uvuye ku mupaka w'u Rwanda mu kwezi kwa munani ko mu mwaka wa 1994 hagati leta yazere yatangiye kujyana ingabo ahantu zitangira kuhakorera imyitozo aho zatozwaga n'abasirikare b'inzobere b'abafaransa. Umunyamakuru wa BBC witwa Robin Denslow abigarukaho yagaragaje ko ubwiye yabonye izo ngabo zitorezwe ku muhanda uri hagati ya Goma na Sake ngaho yabujijwe gufata amashusho y'ibyakorwaga n'izo ngabo zari zigizwe n'abahoze mu ngabo za leta FARC interahamwe ndetse n'impuzamugambi n'abandi bajenosideri bamaze Abatutsi mu Rwanda. Densiro yavuze ko n'icyo gisirikare cyari gifite gahunda kandi gifite ubuyobozi bwa gisirikare buhamye kandi ngo ikinyenzi yabonye kihariye n'uko yabonye abasirikare bishyurwa ibyo barimo bakora. Nanone izi ngabo zarimo zongera guhabwa intwaro guturuka ku zo bari barahunganye ndetse n'izindi nshyashya zarimo zigurwa. Mu majyaruguru ya Kivu niho hari ibirindiro bikuru by'izi ngabo inaho habaga General Major Auguste Bizimungu wari umugaba mukuru w'ingabo wazo. Les forces armées rwandaises n'ont pas perdu la guerre, ils ont perdu une bataille. Ils ont perdu une bataille parce que c'était à ce moment-là momentané. Kuri byageze mu kwezi kwa 12 umwaka w'1994 ingabo ziteguraga gutera u Rwanda arizo zigenzura inkambi zose z'impunzi z'abasivili b'abanyarwanda zari zivanze n'iz'abarundi. Ubu noneho nizo zagenzuraga byose n'abahoze ari abategetsi bo muri guverinoma y'abatabazi ariko abasivili bari bafite imbaraga mu kwezi kwa 7 mu gihe impunzi zazaga muri Congo nyuma y'amezi 5 nabo ntacyo bari bakivuga imbaraga bahoranye bari bamaze kuzitakaza. Ubu bintu byose byari mu maboko y'abasirikare ndetse no mu nzego zo hejuru nuko byari bimeze kuko n'ubwo wari ukomeye ari General Auguste Bizimungu mu gihe Perezida Sindikubwabo Theodore na Minisitiri w'Intebe Jean Kambanda bo byari byabayobeye ndetse bibasaga naho bari bamaze gutakaza ubuyobozi bwabo n'imbaraga ku ngabo. Mu mpera z'umwaka w'1994 byari byamaze kubana ikibazo gikomeye imiryango mpuzamahanga yakoreraga mu nkambi z'impunzi kubera ko nayo yari isigaye iterwa ubwoba n'abasirikare ku buryo nk'abakozi ba Medecins Sans Frontières bashakaga no kwitahira burundu bakava muri Congo bitwaje iminsi mikuru ya Noheli yo mu mwaka w'1994 kuko babonaga uburyo leta z'Ubufaransa na Zaire zarimo zifasha abacengezi. Byari ikibazo gikomeye ku buryo nabo byari kubagiraho ingaruka. Ikitwaga inkambi z'impunzi zari zaramaze guhinduka inkambi za gisirikare mu gihe gito cyane kuko nk'ubwo mu nkambi ya Mugunga yari ku birometero 20 uvuye mu mujyi wa Goma yari irimo abagera ku 15,000
bari baramaze guhabwa imyitozo ya gisirikare kandi bagatungwa n'imiryango mpuzamahanga irimo n'umuryango w'abibumbye. Kandi byo wari ubizi neza ariko warabyirengagizaga. Ahani naho benshi bagumye gushinja imiryango mpuzamahanga kuretse gutererana abatutsi mu gihe bicwaga muri Jenoside yabakorewe. Mu ishuje ihamba y'uburyo uyu muryango wahaye ba Jenosideri umwanya wo gutsemba abatutsi, ariko ngo uyu muryango ntasoma wakuye mu byo wakoreye mu Rwanda, ahubwo ngo biciye mu nzego zawo zitandukanye wakomeje no kubafasha muri Congo. Kandi ubizi neza ko mu nkambi z'impunzi harimo abasirikare kandi barimo bategura intambara ku Rwanda, muri Zaire ndetse n'izindi nkambi zari mu Burundi ndetse na Tanzania, kuko harimo hakusanga ingabo ngo zishyirwe hamwe zitera u Rwanda. Niko ku rundi ruhande abahoze ari abategetsi mu Rwanda nabo barimo bakusanya amafaranga yo kuzatera inkunga iyo ntambara, kuko nk'ibisanzwe intambara irahenda. Mu bijyanye no gushaka amafaranga azatera inkunga intambara, nibwo Madamu Agatha KANZIGA HABYARIMANA ubwo yavuye mu Bufaransa mu kwezi kwa cyenda mu mwaka w'1994 aza muri Afurika kuyobora ibyo bikorwa, nk'uko twabigarutseho mu kiganiro cyacu giheruka ku ruhare rwa Madamu Agatha KANZIGA HABYARIMANA mu ntambara y'abacengezi. Je crois en Dieu tout puissant et je sais que le problème rwandais un jour va être arrangé. Kuva mu kwezi kwa 10 mu mwaka w'1994 kugeza mu mpera z'umwaka w'1998, uyu mugore Agatha KANZIGA HABYARIMANA yakoze ibikorwa byinshi birimo kugura intwaro zifite agaciro ka $5 million azigurira mu gihugu cy'Ubushinwa, maze yifashishije ubufasha yahawe n'abaperezida b'ibihugu bitandukanye nka François Mitterrand mu Bufaransa, Marshal Mobutu muri Zaire, Omar Bongo muri Gabon, Arap Moi muri Kenya, Colonel Muammar Gaddafi muri Libya na Paul Biya muri Kameruni, ndetse n'abandi batandukanye barimo abanyapolitiki n'abaherwe b'imihanda yose. Uyu mugore Agatha KANZIGA HABYARIMANA yagejeje intwaro muri Afrika neza neza mu nkambi z'impunzi muri Congo, maze zihabwa igisirikare cyari kimaze guhabwa imyitozo. Mu mazina yagarutswe yatanze imyitozo mu nkambi z'abanyarwanda muri Congo, harimo abasirikare b'Abafaransa bari baratoje FARC mu Rwanda mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi, barimo Colonel Gilbert Canova, umusirikare w'Umufaransa wari uzobereye mu by'intambara za kinyeshyamba. Uyu kandi si ubwa mbere yari atoje ingabo z'abajenosideri, kuko no mu kwezi kwa 10 mu mwaka w'1999 igihe ingabo za RPA Inkotanyi zatangizaga urugamba rwo kubohora u Rwanda, niwe woherejwe n'igisirikare cy'Ubufaransa mu gufasha Perezida Habyarimana no kwigisha igisirikare cye guhangana n'Inkotanyi. Rero no muri Congo Perezida Mitterrand yongeye kumwohereza kugira ngo yongere gufasha iki gisirikare kurwana intambara zo kugarura Jenoside mu Rwanda. Kandi uretse Colonel Gilbert Canova, undi musirikare w'Umufaransa wari uhari ni Colonel Grégoire de Sequente, uyu nawe yoherejwe muri Congo mu gufasha igisirikare cy'abajenosideri cyari kimaze gushingwa. Andrew Wallis mu gitabo cye Step in Blood yanditse ko abo basirikare bombi babonywe mu birindiro by'igisirikare cyahoze ari icya FARC byarahitwa Keshero, hari harahoze ikigo cy'imfubyi ariko kikaba cyari cyarahawe ingabo z'abajenosideri ngo bagikoreshe. Kandi uretse abo basirikare bakuru Canova na de Sequente, hari ingabo z'Abafaransa zari muri Centre Afrika zakomeje kohereza abasirikare bazo babarimo kugira ngo batoze izo ngabo z'abacengezi. Uretse Agatha KANZIGA HABYARIMANA, abandi bari kumwe nawe nabo bahise bishura mu bikorwa byo gushakira igisirikare cyari kimaze gushinga ibikoresho birimo intwaro n'ibindi nkenerwa mu ntambara. Reka duhere kubihaye Imana. Aba bari barerejwe kuba bigisha abandi inzira nziza yo kugana mu ijuru ndetse bakanakwirakwiza inkuru ya Yezu Kristo. Bari barateshejwe kwamagana Jenoside yakorewe Abatutsi, ahubwo bifatanya n'interahamwe n'abandi ba jenosideri mu kubatsemba. Mu guhunga rero nabo bahunganye nabo, maze mu gihe cyo kurema igisirikare cyari kigiye gutangiza intambara ku Rwanda, bajye ku ruhembe rw'imbere mu kugishakira inkunga. Nk'ubwo muri gahunda z'amasengesho zo ku cyumweru, abapadiri n'abapastori bigishaga ko nta mukristo nyakuri ukwiye gusubira mu Rwanda, ko ngo RPF yavumwe ngo ko Imana iri ku ruhande rwabo. Gahunda z'amasengesho mu nkambi za buri cyumweru zitabirwaga n'abaturage b'impunzi ku mubare munini, zari zarahinduwe inzira ya propaganda zo gutuma abaturage baguma mu nkambi ntibasubire mu Rwanda. Ku rundi ruhande, abihaye Imana bakoze ibirenze kwigisha ku cyumweru, ahubwo bazenguruka imihanda yose bamamaza ko nta byaha Leta y'abatabazi yakoze mu gutsemba Abatutsi, kuko nk'ubwo kuva muri Jenoside yakorewe Abatutsi hagati, abasenyeri b'abangirikana aribo Nshamihigo Auguste ndetse na Ruhumuriza Jonathan bagiye mu bihugu bya Canada n'Ubwongereza, babwira abanyamahanga ko nta Jenoside Leta y'abatabazi iri gukora. Aba rero no mu nkambi bakomeje gushakisha hirya no hino mu banyamahanga n'imiryango y'abagira neza mu itorero ry'abangirikani, bashakisha amafaranga yo gutera inkunga intambara. Abapadiri 29 b'abagaturika barimo na Padiri Wenceslas Munyeshyaka bamaze guhungirwa mu bandikiye Papa Yohani Paul wa kabiri wari wifunguye, bavuga ko Leta nta Jenoside yakoze ngo byose ari ibinyoma bya RPF. Nyamara bamwe muri abo bashinjwe uruhare rukomeye muri Jenoside yakorewe Abatutsi, abo n'abaho bahungiye hose mu bihugu by'Uburayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bakoze ibishoboka byose mu gushakira inkunga igisirikare cyari kigiye kugarura Jenoside mu Rwanda. Uretse abihaye Imana,
abandi barimo bari mu kazi babo bahoze muri guverinoma, abahoze ari abasirikare bakuru, abari abacuruzi cyangwa se abakozi ba leta, nabo barimo bakora ubutaruhuka ngo barebe ko amafaranga yo gutera inkunga intambara yaboneka. Nk'ubwo uwitwa Ngeze Hasani yabashije kubona ikarita y'umunyamakuru mpuzamahanga, maze aho yari atuye muri Kenya atangira kugurisha ikinyamakuru cye cya Kangura mu mihanda ya Nairobi muri Kenya, ndetse no mu nkambi z'impunzi haba muri Congo na Tanzania. Amafaranga yavagamo amwe muri ayo niyo yakoreshaga atanga inkunga yo gufasha intambara. Ikinyamakuru cye Kangura kandi cyari cyuzuyemo n'ubundi inkuru za propaganda zo kubwira abaturage ko bagomba gushyiramo imbaraga bagasubira mu gihugu cyabo kigaruriwe na FPR ngo bakongera gusubizaho ubutegetsi bushingiye kuri Hutu Power. Ndetse andi mafaranga Ngeze Hasani yavanaga muri business zo gukora ibyangombwa bihimbano kuba baga bashaka kujya hanze y'umugabane wa Afrika. Ndetse bari barahoze muri guverinoma nabo bagenze imihanda yose isi bashaka inkunga y'igisirikare. Ubu barimo Jean Kambanda wari ministri w'intebe igiye ahantu hatandukanye nko mu mujyi wa Kinshasa, mu bihugu bya Kenya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, agaragariza abari bashyigikiye ingengabitekerezo ya Jenoside ko bagomba gutanga inkunga. Ndetse muri izi ngendo yasobanuriraga abanyamahanga batandukanye ko avugira impunzi z'abahutu ziri mu bihugu bitandukanye nko mu Burasirazuba bwa Congo, Uburengerazuba bwa Tanzania ndetse n'Amajyaruguru y'u Burundi, ngo zabaye inzirakarengane z'intambara yo mu Rwanda yatangijwe na FPR Inkotanyi. Ndetse undi mugabo wahoze ari umunyamakuru wa Radio Rwanda witwaye Sente Bica mu mpaka, yahawe ibihumbi 700 by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, maze ajya mu ngendo nk'izo mu Bufaransa, aho yamaze amezi 4 n'abashakisha inkunga yo gutera intambara. Nanone ku gitekerezo cyaturutse mu biro Agatha KANZIGA HABYARIMANA yari yatumiyemo abantu be ba hafi, ku cyumweru tariki ya 22 mu kwezi kwa 10 mu mwaka w'1995 ngo basangire. Aho rero niho haturutse igitekerezo cyo gukusanya amafaranga mu nkambi z'impunzi. Uyu mafaranga yitirirwa yo gufasha imfubyi mu byiswe Operation Orphans. Iyo operasiyo yitiriwe imfubyi yakorewe mu nkambi zose zarimo Abanyarwanda zabizo muri Zaire, izo muri Repubulika ya Tanzania ndetse n'izi Burundi. Isoko y'amafaranga yitwaga umusoro w'intambara watangwaga n'aba baturage, aho yaturukaga harimo kugurisha ibyo babaga bahawe n'imiryango mpuzamahanga ngo bibafashe kubaho. Ibyo baturage bamwe babitangaga ari nko kwigura kuko gutanga icyo gisa n'umusoro byari itegeko, ariko nibura buri muryango wagombaga gutanga nibura $10 buri kwezi. Ndetse impunzi zari zarabonye akazi mu miryango yigenga yakoreraga mu nkambi, nazo zategekwaga gutanga amafaranga ku mishahara yabo. Nk'urugero ruhari rufatika, nko muri Tanzania impunzi ziri hagati y'ibihumbi 10 na 12 bari barahawe akazi mu miryango itegamiye kuri Leta ndetse n'iri mpuzamahanga, aho bahembwaga hagati y'amashiringi 900 kugeza ku 2022 buri kwezi. Aho rero buri wese muri abo bakoraga gutyo yagombaga gutanga 15% y'umushahara we, ku buryo yakusanywaga muri ubu buryo yageraga ku 500 by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika buri mwaka. Muri Zaire naho byakorwaga mu buryo bwihariye ukwabwo, nk'uko byagarutsweho n'umwanditsi akaba n'umushakashatsi ku mateka yitegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi, Bwanahabona Imana Sharire. Mu gitabo cyise The Political Motivation in the Executing the Genocide Against the Tutsi in Rwanda, The Role of Dr. Theodore Sindikubwabo, yavuze ko watangaga amafaranga yandikwaga mu gitabo cyiswe cy'ubugingo, The Book of Life, ngo kandi watangaga amafaranga wese yasezeranywaga igihembo gikomeye mu gihe Leta yo mu buhungiro yari kubitsinze inyenzi ikagaruka gutegeka u Rwanda. Aho hari mu nkambi ya Kanganiro, umwe mu batangabuhamya wari uri mu nkambi ya Kanganiro waganiriye na Habonimana Sharire, yavuze ko muri propaganda zo gukangurira abantu gutanga amafaranga bababwiraga amagambo abumvisha ko bari mu murongo muzima, naho basigaye mu Rwanda bari mu byago byinshi. Aho bagiraga bati, intego nuko nitugira mu Rwanda tuzica Abatutsi bose n'Abahutu baba mu Rwanda, ubundi twibyarira abana b'Abahutu batavangiye. Iyo niyo yari gahunda y'abajenosideri bari barahekuye u Rwanda barimo bategura intambara yo kugaruka mu Rwanda gushyira mu bikorwa uwo mugambi. Mu nkambi zitandukanye nka Kashusha, umuntu wese ukuze yagombaga gutanga nibura ibihumbi 50 by'amafaranga y'amazayirwa ku kwezi. Uretse abo baturage basanzwe, nanone abari bayoboye uyu mushinga bari mu kazu kandi bari mu bihugu bitandukanye, bose nabo batangaga menshi, kuko nk'ubwo umuherwe Kabuga Felicien uzwi cyane kuko bari umuterankunga mukuru wa Jenoside yakorewe Abatutsi mu bikorwa by'ibyinshi amateka yasigaranye, kandi bakaba ari kubibarizwa imbere y'inkiko mpuzamahanga ngo yari yararahiriye ko azatanga amafaranga yose ngo akarinda ataha ntacyo yambaye, ariko ngo yashakaga gusubira mu Rwanda ngo ku kiguzi cyose byamusaba ngo yagombaga gutaha. Uyu rero nawe yari yatanze rwose, ngo kuko nk'ubwo rimwe yoherereje General Auguste Bizimana bw'amadolari y'Abanyamerika 35,000 yo kwifashisha mu guha ruswa abasirikare babazayirwa mu gufasha igisirikare cy'abajenosideri kugumana intwaro zacyo. Ku wa gatandatu tariki ya 4/11 mu mwaka w'1995 mu nzu ya General Garcia Kabirigi yari mu gace kitwa Magirwa i Nairobi, hakozwe fundraising yo gushaka amafaranga yo gufasha intambara, ku buryo aho hakusanyirijwe amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika angana n'ibihumbi 17. Aya mafaranga rero yaguzwe intwaro biciye mu gufashwa n'abategetsi bo muri Afurika,
kuko Agatha KANZIGA HABYARIMANA agiye inshuro ebyiri mu Bushinwa kugura intwaro ziciye muri Gabo ya Omar Bongo zikagezwa muri Zaire ariko ubufasha nk'ubwo bwanatswe Colonel Muammar Gaddafi wategekaga Libya muri diri yari irimo Perezida wa Zaire Marshal Mobutu Sese Seko ndetse na Perezida w'u Faransa Jacques Chirac uretse intwaro zaguzwe mu Bushinwa na Madamu Agatha KANZIGA HABYARIMANA mu mpera z'umwaka w'1994 hari n'izindi ntwaro mu bice by'isi birimo na Afrika y'Epfo aho mu mwaka w'1995 Colonel Theoneste Bagosora wararaguze intwaro mu gihe cya Jenoside n'ubu yasubiye mu gushaka abacuruzi b'intwaro ngo bongere bamuhe intwaro drug dealers aha muri Afrika y'Epfo Bagosora yaragiye guhura n'umwe mu bacuruzi b'intwaro bitaga Hassani waruzwe nk'umwe mu bantu bakoranaga na perezida wa nyuma w'umuzungu wategetse Afrika y'Epfo ariwe Frederic de Klerk avuye muri Afrika y'Epfo yagiye muri Seychelles gukora za negotiations za toni 350 z'intwaro uretse Bagosora wagiye muri Afrika y'Epfo tariki ya 19 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'1995 General Gracie Kabirigi urushinzwe ibikorwa by'igisirikare gishye cyarimo kirimwe ngo kigarura intambara mu Rwanda nawe yerekeje muri Afrika y'Epfo aciye Kinshasa aho yaragiye gutangira umushinga wo kugura intwaro nyinshi muri icyo gihugu nanone nk'uko byanditswe na Andrew Wells kuri no muri icyo gihe Colonel Muammar Gaddafi wategekaga Libya nawe yaramaze kwemera ko azatanga ubufasha bw'intwaro zari zirimo imbunda za AK-47 n'izindi mbunda zitandukanye harimo n'imbunda zirasakure za milimetero 60, milimetero 81, milimetero 82 ndetse na milimetero 120 wongeyeho na za roketi na za grenade nyuma Afurika y'Epfo yaturutsemo intwaro zirimo neto RAFO, G3 rifles, Rand Mines, RPG-40 grenade launchers mu Misiri ho inkunga ya Perezida waho Hosni Mubarak yemeye gutanga intwaro za kanone za milimetero 120 n'122 muri icyo gihe cyo mu kwezi kwa 12 mu mwaka w'1995 igisirikare cyarimo ingabo zahoze muri FARC ndetse n'intera hamwe cyari kimaze kuba kinini ku buryo abasirikare bageraga ku 149 ibi byose rero tugarutseho n'amazina twavuze n'uburyo igisirikare cy'abajenosideri benshi bisa abacengezi cyarimwe mu mugambi karabutaga kugarura ubutegetsi bushingiye ku ironda karere n'ironda bwoko kugira ngo hasozwe umugambi wa jenoside ibyo tuvuze ubu ni uburyo abarwanyi batwaye benshi mu Rwanda batojwe n'uko bafashijwe gutangira ibikorwa byabo byo kwica abaturage b'abanyarwanda iki cyari igice cya mbere ku ntambara z'abacengezi mu gice cya kabiri tuzagaruka ku bikorwa by'abacengezi mu Rwanda n'ingaruka byasize ku buryo n'uyu munsi zikigaragara nsoza iki kiganiro nagira ngo mbabwire ko byinshi nababwiye muri iki kiganiro nabivanye mu gitabo Step in Blood cyanditswe na Andrew Wells nawe ushaka kugisoma wagishaka kuko kirimo amakuru menshi kuri iyi ngingo nkuko muhora muyumva ni Intsinzi TV mwese twabanye muri iki kiganiro turabashimiye hasigaye naho butaha mu bindi biganiro byacu kandi nk'ibisanzwe iki kiganiro mwagiteguriwe na Bizimana Christian naho ngiye wagitunganyije mu majwi nkanakibagezaho nitwa Eric SAFARI mwakoze cyane Imana ibarinde ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuruda reka mbabwire nti mufite internet ni musure Intsinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo aya makuru meza akomeze abagereho Intsinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.